Yes, muraho neza. Muraho. Mbanje kugusuhuza kandi no kuguha ikaze kuri Rwagakoco Live TV. Murakoze cyane twishimiye. Twumvise ijambo ryawe rero twishimira natwe kudutumira kugira ngo ugire icyo dusangiza nk'umukozi w'Imana, nk'umuntu uvuga ubutumwa bwiza bw'Imana, kugira ngo natwe muri iki gihe kigoye abagenzi ugire icyo dufasha ndetse n'abakurikira Rwagakoco Live TV bose babashe kugira icyo bagukuraho cyangwa se bakuvomaho. So watangira twibwira rero ukatubwira n'icyo watugeneye kuri uyu munsi. Murakoze cyane. Niba twonera Jerome nk'ibisanzwe niyo mazina yanjye bwite. Ndi umugabo ndubatse umudamu umwe n'abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Ibisanzwe. Nkaba ndi umuvugabutumwa w'ubushake. Nkorera umurimo wanjye ubusanzwe muri ADPR. Ubutumwa bwiza nabageneye muri uyu munsi nageneye abanyarwanda n'abandi bari hanze y'u Rwanda, abanyamahanga batuye isi. Ni ijambo ryanditswe na Matayo, mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Twarisanga ku 25 umurongo wa mbere. Haragira hati, icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranwa n'abakobwa 10. 5 bari abapfapfa, abandi 5 ari abanyabwenge. Ngo 5 bari bafite amatabaza yabo harimo amavuta. Tabaza yabo yarakaga. Cyari igihe kigoye, cyari igihe cy'intwarane. Ngo abandi 5 amatabaza yabo barakomeje baguma aho ngaho arazima. Azimye ngo haza kubaho igihe umukwe babona ko atinze. 5 barasinzira bapfapfa, abanyabwenge bo basinzira ngo ariko harimo amatabaza mu mavuta yabo harimo itabaza ryaka. Umukwe ngo haba igihe rero ngo bumva urusaku rwinshi, bumva ngo umukwe araje. Urusaku bose bazaga ngo umukwe araje mu gihe nk'iki. Abo 5 b'abanyabwenge bajya gusanganira umukwe, bo bagenda amatabaza yabo yaka. Ariko 5 b'abapfapfa bo mu gihe bari bafite amatabaza yabo yari yazimye. Haleluya, amen. Icyo gihe rero niho habayeho igihe cyo kwakira umukwe. Igihe cyo kwakira umukwe kigeze, 5 baza kora basanga nta matabaza yabo yarazimye. Bagiye kora 5 b'abanyabwenge baraba ngo ni mujye mu bahanjuzi, mujye gushaka yanyu ntabwo yadukwira kuko ayo dufite ari makeya ari ayacu. Haleluya, amen. Mu gihe nk'ikiro muri iyi corona ndabenyingira kwegera Imana, mwe guhanga amaso kubitariho cyane. Ibyo mwibwira si ukuri. Kubera ko agakiza karatwegereye kurushiye twizereye. Bamaso aho waba usengera hose, simbwira bene data gusa dusenga n'abarokore b'Abakristo, ahubwo ndabwira n'undi wese wumva uhangayikishijwe naho yakwisanga muri ibi bihe. Nawe urabireba ibihe turimo. Yesu yaravuze ngo mu gihe cy'imperuka muzumva impuha, muzumva intambara, ndetse hirya no hino n'ibishitsi byinshi muzabyumva. Ngo ariko igihe izaba itaragera, ngo ziyaba ari cyo kuramukwa, kuko uyu mukwe agiye kubyara, uyu mugore agiye kubyara afatwa n'ibisi, ntabwo barabyara. Haleluya, amen. Iki ni cyo gihe rero cyo kwegera Imana. Dukwiriye kuba abashumba b'ubugingo bwacu. Nta wundi muntu ukwiriye kutubera amaso, ahubwo dukwiriye kwibera amaso. Nabwira abanyarwanda ngo bo kuba muri aka gahuge ni kabi. Ubundi mwene data ubimpanda ivuze ukwiriye kura niba hari aho wajya. Niba aho Yesu yagusize yagusanga, Maraki yavuze ngo nzagara ku munara wanjye ngo maze ndindire numva icyo ambwira. Haleluya, ngo nanjye nzarangaguza kubw'icyo namuganyiye. Amen. Ndakwinginga rero kugira ngo aya masaha wowe unyumva, wowe unteze amatwi, wowe undeba, kugira ngo witekerezeho. Yari Jerome mwavuganaga ijambo ry'Imana. Murakoze cyane Jerome, kandi Imana iguha umugisha. Ese nk'abanyarwanda urabona ko ibi bihe bigoye koko, coronavirus iratwugarije. Ese wababwira iki kijyanye no kwirinda kugira ngo abantu batarushaho gukomeza kwirara ndetse tunatsinde kino cyorezo kive mu gihugu? Hari icyo nababwira. Umuririmbyi wa 280 yaravuze ngo hari icyo twakora tugikoranye umwete. Ngo dore iminsi irahita irashira kandi yihuta vuba. Ngo kandi uko ishira niko benshi bapfa batamenya umukiza. Abanyarwanda twaranzwe no gusenga no kwirinda imana z'abanyamahanga. Haleluya, amen.
munkurikire. Twaranzwe no gusenga Imana ishobora byose. Dukurikire Imana, twirinde, kuko kwirinda hari icyo byadufasha. Rero nabwira ngo birinde ariko banasenga badashayisha mu byaha, kuko ibyaha ari umusemburo w'ibibi kandi ni urwobo rubi. Mwirinde kwivanga amahanga n'ubundi nta kindi kintu yagufasha ko ntibazi gusenga. Aha uzasanga batazi gusenga cyane, kuko bo bafite imyizerere yacu, twe nk'Abanyarwanda hari icyo duhuriyeho: gusenga, kwirinda, kubana neza mu bihe nk'ibi. Kandi twirinde gucogora no kunamuka. Umwami wacu Yesu araza adatinze. Nimuhumure kandi murakoze cyane. Amen.